ushingira kuki kandi Ombolenga ari umwe mu bakinnyi beza bakina kuri nimero 2 u Rwanda rufite ndetse bagiye banigaragaza imyaka myinshi ushingira kuki wenda ubona ko urwego rwe rutari hejuru bro ndaguha urugero rutoya akago wenda mite nkurenza mu Rwanda yani bavuga ngo amakipe y'Uburayi ibyo akora ntago ari ukunguka apera uburyo urebye uburyo ubuzima ba yagakwiye kubaho nk'ikipe nyine ikipe ikomeye abantu benshi bagiye bakishinja ya kipe ijya zakora ikintu ize kayigana twe ntabwo dukeneye kwigana ahubwo twebwe dukeneye gukora ibintu bakatwigana kipe rero witwa Mose yavuyemo ejo bundi aseze nta muntu wamwirukanye nta n'uwamwimye amasezerano ariko urabizi ejo bundi muri iyi shampiyona abantu byageze ikipe Real Madrid igira ibibazo by'imvune kazagenge kaba Valverde gahenge kaba Tchouaméni mu rwego rwo gupfundikanya utugozi kugira ngo Real Madrid irebe ko sezo yarangira ariko Ramos yanditse asaba ko yagaruka niwe wabyanditse yaranditse aravuga ati ngewe nkeneye kugaruka muri Real Madrid mbafashije ariko Perez arakubwira ati turakuzi urakomeye nyine ibyo waduhaye hano turabizi ariko ntago wagaruka ntago wakinjiramo ntago akiri ku rwego rwo gukina ikipe nka Real reka batanitaye kuba wenda Imana yaranabaye kapiteni wabo hari igihe kijya turabizi Perez yaravuze ati ibibazo dufite turabyimenyera ariko iyo waragiye nyine ntago wagaruka ikipe ya Peri ari ahantu ngiye nabifashe nk'amakosa kabisa ariko Ombolenga ashobora kuza wenda ugasanga nese bundi wemera ko yagiye ari ku rwego rwiza cyangwa ubona n'undi yaragiye yaratangiye gusubira inyuma yewe bundi Ombolenga ngiye bura no kufana mbere yewe Ombolenga sinamwemera wenda ushobora kuba utamwemera nyine byawe ku giti cyawe bitewe n'impamvu runaka ariko wenda umupira so ubona wuzi cyangwa nyine ubona nta mupira azi rwose umupira wo arawurenga muratwihanganiraho gato wakomeza nta kibazo ubona ko adakomeye uwo mugabo kandi warabonye ko ntaki atanga umugabo ari kumara hariya nahise nshisha connexion ziri kugeza zikadutenga ariko noneho wakomeza nta kibazo ntabwo byongera nanjye kubibona sinzi ukuntu biri kugenda nari mvuze ni hariya niba warageze ukamurekura ubibona ko adashoboye umugaruye amafaranga bamuhaye bari kongera andi mafaranga bakazana undi nomero 2 hanze w'umunyamahanga ariko hari abantu benshi bavuga bati Ombolenga yahetse ikipe ya Peri igihe kirekire ntago Aperi yamutererana gutyo ngo imurekure nyine yamugarura mu rugo nyine akaba ari aho ngaho ariko ujya hano nemera ko bakoze amakosa hariya ubugaragaje ko ibintu urimo utabizi none urwego ubu weretse abanyarwanda ko ibintu urimo ushobora kuba nawe ubwawe utabizi ufite igihunga cyane rwose kuko umurekuye ubibona urongeye ugize utya aragiye muri bege ibintu kimwe turabibonye abariyo baravuze bati ibi ni ibiki ugize ucura mugaro cyane aho ngaho nanone abantu benshi bagiye babyibazaho cyane nta mukinnyi rero siporo yarekuye ukwiye kujya muri APR niyo yaba ashoboye mfa kuba abariyo bakurekuye babona ko udashoboye ntabwo ukwiye kuza ngo ujye muri APR ariko icya kabiri nacishijemo ikarita y'umuhondo ikaramu y'umutuku hariya ubu ushobora kubaza umuntu wo muri APR ukuntu urekuye Baka ugasigara na Arsene koko Baka na Arsene biriya bintu ntabwo biba hari anamaha hari abakinnyi benshi APR yagiye abenshi usanga nabo yarekuye bari hejuru ya bamwe mu basigayemo rwose abantu benshi wenda icyo cyo mwagihurizaho kuko na Arsene uri usanga nta kintu kinini yigeze afasha ikipe ya APR ariko Bakari hari ahantu hamwe namwe yagiye aheka ikipe ya APR kandi
sezo nyinshi zigiye zikurikiranye ariko Tuyisenge Arsene ntago yigeze agaragaza urwego nyine rwavuga ngo ukwiriye kuba wamugumana ubundi uriya niwe abafana ba PL bakunda kuvuga ngo uri ubundi yakwiriye kuba yaraje mu ba mbere bagomba kuba basezererwa mbere ariko nyine ubuyobozi bwahisemo kuba bwamugumana ubundi icyo cyemezo bafashe cyo kuba bamugumana wenda ari nk'igiki barashingiye kuki kugira babaye wenda bamugumana agume muri APR mu gihe abandi bagiye kandi abantu babonaga ko wenda bari ku rwego rwo hejuru kuba kumurusha hariya reka nkubwira hariya PL yakoze amahano ntabwo ushobora kumvisha umuntu uwo ari we wese ukuntu hariyo utunze mikoro n'umuntu wo muri APR ni gute umuntu utekita uruhare rw'ibitego na 5 muri sezo yose umusigarana ukarekura umuntu ushobora kugira uruhare rw'ibitego 10 sezo yose byibuka nanone hari akantu hari ibintu nyine hari ibintu nanone sinzi wenda hari ibintu APR ikora nahita mbona ko ikintu cya ruswa kivuga mu Rwanda mu mupira gishobora kuba gihari nanone ubona ko ari ikipe ishaka umusaruro ntago yakora mu buryo yabikozemo rwose ubona ko hari ibindi ntago bibaho hari ibindi bintu biri ku ruhande nyine ubona wenda utapfa kuhita ubonesha amaso cyangwa ubisobanukirwe ariko nyine hari ibindi bintu bishobora kuba byihishemo imbere ishingiraho wenda irekura abakinnyi kuko abakinnyi yarekuye ko harimo benshi baka niyo babaje abantu benshi kuko yaba ba muzungu bakwiriye kugenda yaba ba Tuyisenge Arsene ariko nawe tekereza icyo kintu tekereza kuri muzungu udashobora gutanga hasisenye mu sezo yose mu marushanwa yose yose bateranyije ukamuzigarana ukirukana baka ibintu n'ibibara n'amahano sinzi ashobora kuba hari wenda hari imyaka runaka wenda ntabwo twakirwa tuvuga ku kintu wenda ntabwo wahamenya ibyo bapere babonye bashobora kuba barebye bakavuga ati uyu nguyu yaratanga icyizere kuri wenze cyangwa se nanone hakazamo kakantu ko kuba indisipurine muri APR ntiwabamo nta disipurine rwose nibyo birazwi ariko nyine nanone nk'ikipe ishaka umusaruro ishaka kugera ku ntego zayo ntago yagendera kuri ibyo byo kuvuga ngo umukinnyi kuba ashobotse wenda kuba ashobotse adashoboye ibyo ngibyo nanone tukazana ubushoboye ariko adashobotse ariko uri buguhe uri bukugeze ku byo ushaka ariko niba adashobotse ufite uburyo wabigenzamo wenda akaba yaguha umusaruro wawe ushaka ariko kugumana umukinnyi ngo nuko nyine afite wenda ikinyabupfura ariko nta musaruro none usangana n'ibyo wavuga kuri mu biki sinzi nabyo wenda abantu bashobora kugenda babyibazaho ariko hari undi mukinnyi nabonye abantu benshi bibazaho bavuga bati nta kazu yazi ntashyushye nta konje nyine si umuhanga si umuswa ntago nyine muri make ntago tumusobanukirwa wowe bita Mugisha Gilbert barafinda baravuga bati sezo yose uyu mukinnyi yatubereye imfube mu buryo ushatse kubisesengura cyane wabibona ariko we mu maso y'abafana hari uburyo abajijisha akaza kuri match wenda akigaragaza ntatsinde nyine bakamubona kwa kundi acenga agataka ariko bakamubona ariko wajya kureba ku musaruro rwose nawe ugasanga atari ku rwego rwo kuba yakinira ikipe ya APR ngo yiheke sezo yose sinzi wenda barafinda niba ari icyo wamuvuga wese barafinda ubona yarakwiriye kuba yaguma mu ikipe ya APR cyangwa nawe yakwiriye kugenda bakazana abandi bakinnyi bari ku rundi rwego ese Iraguha Haji bazanye ubona ari ku rwego rwo kuba yamushyira ku gitutu gituma wenda atanga umusaruro buriya barafinda yewe uriya impamvu hari ibintu bibiri najya mvuga kuri barafinda icya mbere ni uko APR idafite umuntu ushobora kugenda ngo ashake umuwinga uraza akicaza barafinda icya kabiri mbona nibaza ese ubundi amafaranga APR ifite yabuzemo umuwinga ushobora kuza ngo akine ibintu tubibone APR yabuze umuwinga ushobora kuza ngo byibuze mu marushanwa yose agaragariza abanyarwanda ashobore agire umubare w'ibitego 15 mu by'ukuri Gilbert ushobora guhiga imibare yose yose sezo yose nabonye sezo yose muze ndeba imibare ye mu kanya sanze amaze kugira uruhare ni igitego kimwe amaze gutsinda kandi nacyo nicyo yatsinze kuri penalty kuri Musanze murabyibuka ahandi hose ubona ko mu mikino mu bibara ntawe yigeze yigaragaza cyane n'umukinnyi uri aho ngaho nyine abantu benshi bibaza n'impamvu match hafi ya zose urabizi ko ari we wagiye unabanzamo kandi akagenda no kuzisoza kuko nta musaruro bakavuga bati se APR yabimubitsemo iki ko nawe yatweretse ko nta kintu cyatari abikiye ikipe ya APR wenda azayigezaho ese
kuki wenda APR itagenda izana undi mukinnyi uri ku rwego rwo hejuru wenda aba barafinda ikaba ishaka ahandi hantu bashyira cyangwa se bakaza arabasimbura nyine ko nka barafinda urebye ku mibare ye agahinda kakwica ariko abantu bakomeza kumubona abanza bo mu ikipe ya APR ni nk'ikihe kintu gituma bakomeza kuba babona umwanya wo gukina kandi nta musaruro batanga muri APR yifuza kuba yagera kure mu mikino nyafurika. buriya barafinda ari ikintu atandukaniyeho n'abangaba Felix Garagira ba muzungu ba Arsene barafinda nta mbaraga zo mu biraya ariko barafinda ni wa muntu ushobora kugukubita icenga rimwe buriya ni nayo mpamvu abafana benshi ba APR ntabwo tujye twibaza kuri barafinda cyane cyane rwose kubera ko ni umuntu nk'uko wabivuze umuntu usubira hasi sazamuka ari hagati no hagati ariko biba biganje abari hasi na kuba hagati no hagati wenda urebye ari hasi muri make urebye amahirwe menshi ari hasi noneho uriya niyo mpamvu utazapfa kumva abafana ba APR benshi tumutindaho nyine urangiye tukamutindaho ariko abakinnyi benshi nindaho mu by'ukuri nka APR taransiferi ya Haji wavuga ko iyi taransiferi ije kubiri buriya wenda uyu mukinnyi ukina kuri gatatu wa Rayon ushobora kumwumva nshobora kumubona ni umudefanseri cyane APR ntabwo ijya igira ikibazo cya defense cyane inyuma ntabwo APR ijya igira ibibazo cyane umukinnyi ya Haji Haji uje gukina muri bariya b'imbere kumara hari abavuga bati muri Rayon yarigaragaje wenda muri APR ashobora kuza akitwara neza wenda yagiye mu buzima bwiza wenda ntabwo wamucira urubanza ashobora kuza ibi byose tuvuga akabisiba ukabona abaye umukinnyi uremereye ariko nyine abantu mbere na mbere tubanza gusesengura ibiriho nyine uburyo dusanzwe tumuzi ko tukareba icyo wenda yafashije aho avuye tukareba icyo aje gufasha aho agiye nyine tukamaze tukabisesengura tukagendera ku mibare kuko iyo umuntu asesengura agendera ku mibare niyo umuntu ashingira asesengura umuntu ariko se ubundi hari ikintu njya nibaza njyewe numva urubuga rw'imikino buri munsi numva BNB cyane buri munsi ni ukuvuga ngo mu gitondo nshyira kuri radiyo Rwanda saa niyo zigeze nta n'umuntu ushobora kurengaho mitanereka kuri BNB radiyo njya numva ni imwe ibigerageza radiyo bita Radio Tele niyo radiyo ipfa kuvuga statisitike z'umukinnyi uje radiyo Rwanda ndabakurikira nta statisitike bajya bavuga radiyo Rwanda ni ukuvuga ngo umukinnyi ngo ni uw'ijigo ngo afite agatuza ngo afite imoso ngo arihuta ngo afite ukuntu azamura santere ngo afite ukuntu atsinda ibitego by'imitwe ngo aragaruka kudefanda ngo afasha abakinnyi hagati mu kibuga ugatahira ibyo ariko ukazategereza nko kumva akantu k'agasesite kavuga ngo uyu mwaka yagize uruhare rw'ibitego ibi n'ibi none uriya warangiye nawe yagize ibitego ibi n'ibi abantu benshi radiyo Rwanda ntabwo nyine uburyo bo baza nyine bavuga amakuru biraho ntabwo basesengura cyane nyine babyinjiremo cyane niyo mpamvu sinzi kandi wareba ugasanga abantu barabakurikira cyane ariko nyine ushaka ubusesenguzi ntabwo radiyo Rwanda wayumva wenda si ukubibasira ariko nyine abantu nabo barabizi ko radiyo Rwanda yitanga amakuru nyine tubira aho ngaho uzarebe n'ama breaking news ntabwo baba ari abambere kuyageraho sinzi wenda bo urabizi bakunda gusesengura ibyo abandi bavuze cyangwa se nyine ugasanga nta busesenguzi bwa hatari burimo nyine wenda kuba ari radiyo y'igihugu wenda ibyo nibyo biha ijambo n'abantu bakayumva cyane birumvikana ariko akenshi abantu benshi kuko abantu benshi ariyo bakunda kumva usanga barayobye nyine cyane kuko niyo babumva nta statisitike bagarukaho cyane nyine bivugira amakuru bagenda gutyo nyine ugasanga APR iguza umukinnyi ugasanga nyine abafana bazi ubwo ko ari ijigo nk'uko babivuze wazareba mu kibuga ugasanga nta kirimo kuko ntibigeze bajya mu mibare ngo basesengure wenda barebe statisitike ze aho yanyuze nk'uko byagiye bigenda ariko reba nk'abakinnyi mbere bariya mu by'ukuri barabona ibindi mu by'ukuri kabese w'amana we koko buriya turumva mu Rwanda ngo hari ikintu ngo abanyamakuru bihaye cyo kurangira ikipe umukino nabyo bimaze kakazuba warasabye ari akabunyamakuru ko buri kintu ushaka gukora ubanza ukakigira
nabo ubundi nabo umuntu yabagira inama bakamera wenda nka mugenzi wacu Mucyo Anton wasezeye umwuga akajya mu agent nyine byeruye noneho atabikora ari kiri n'umunyamakuru wenda agatangire kogageza abakinnyi kuko iyo umunyamakuru aje kogeza umukinnyi ubwo n'ama ekipe nayo kuko iyo mu Rwanda akunda kuyobywa n'itangazamakuru usanga nabo bahita bashiduka ugasanga bahise bamuzana rwose bakanamusinyisha no ku mafaranga menshi ngo basinyishije intwaro ariko nyuma y'igihe runaka nyine ubona ko bayobye kandi bikaba uyu mwaka bakabisubiramo n'undi mwaka utaha nyine sinzi ntago biga nyine ngo barebe wenda ngo uyu mwaka twakoze amakosa twazanye abakinnyi bari hasi reka tuzane noneho abandi bari ku rundi rwego noneho sinzi nyine ikintu kibamo cyo kuyobya itangazamakuru riyobya ama ekipe. Hari n'abantu bavuga bati ama ekipe yo yifata akizera abanyamakuru yo nayo ashobora kuba ari urwego atarisobanukirwa wenda ngo amenye urwego ariho rwo ese dukwiriye gushyiraho umunyamakuru akaba ariwe twizera cyangwa dushyiraho umuntu ushinzwe kuba yasesengura ibintu byose bya ekipe abakinnyi urwego rw'abakinnyi ikeneye ese nyine buri kimwe itagendeye ku nama z'abanyamakuru ko urabizi abanyamakuru benshi hano mu Rwanda bayobya amakipe rwose bagiye banabishinzwe kenshi n'amazina amwe namwe agenda agarukaho y'abanyamakuru binjira mu ekipe nyine babandi usanga bagira bayifitemo akazi ariko abantu benshi nanone hari igihe babihuza bakavuga bati usanga abakinnyi benshi bagiye baza bari hasi usanga byatewe n'itangazamakuru rifata umukinnyi wenda nka barafinda rikamwogeza cyangwa se iraguha haje bakamutakagiza rwose bantu bo muri aperi badasesengura cyane nimba ari abayigurira nimba ari ubuyobozi wenda nta wabimenya bakumva ko wamukinnyi ari igitangazo kuko itangazamakuru riri guhora rimugarukaho ugasanga bibamuzanye nyine kuri icyo gitutu cy'itangazamakuru bavuga bati wenda niwe mukinnyi mwiza kuri 11 mu banyarwanda ugasanga nyine ni icyo gitutu igendera ugasanga niyo mpamvu izana abakinnyi abantu benshi bashidikanyaho ariko nanone hari akandi kantu nanone wenda nashaka kukubaza gatoya hari uyu mutaramu nanone uyu rutayizamu umunyatangazamakuru nabonye byatangiye kugenda bigarukaho yo muri aperi bavuga bati uyu nguyu rwose arashaje nta bintu byinshi azadufasha sinzi wenda mu mboni ubibonamo uyu rutayizamu ko ibitangazamakuru nyine muri uwo mujyi wo kuyobya ama ekipe se ni iki bari gushingiraho bavuga ko ashaje nta bintu azafasha ikipe ya aperi ni uko wenda bimwemo akazi cyangwa se wenda ni ukuri nawe uwo bisesengura ute muri make uyu rutayizamu aperi igiye kumanura cyangwa yamaze kuba yasinyisha nyine umusesengura ute mu mboni zawe uriya mu magambo make wenda